Ntabwo bashaka kumwihutisha ngo bamugarure mu kibuga, kuko ntabwo bamukeneye cyane. Bafite Serumogo Ali Omar umeze neza kuri uriya mwanya. Hanyuma ikindi wamenya ni uko Muhire Keve we, ahubwo mu buryo bwatunguranye, Muhire Keve ari kumwe n'ikipe kwizigira, ari kumwe n'ikipe, Muhire Keve kapitene. Oya. Ku myitozo yoroheje y'ejo yari ahari, abasha gukandagira neza, ngo arumva uburibwe bukeya. Umuganga wa Rayon Sport wavuga ko Muhire Kevin ataragera igihe cyo gukina iminota myinshi. Bamukinishije kwaba ari ukugira ngo asuhuze abafana, kwaba ari ukugira ngo yereke abafana nyine nka kapiteni w'ikipe no kumotiva bagenzi be. Agomba kuba ari muri groupe ya Rayon Sport uko byagenda kose, ariko Muhire Kevin ntacyo kumwitegaho gikomeye nko kuba yabanza mu kibuga. Gusa ari kumwe n'ikipe, ndetse araza kuba ari kuri liste ya match, donc ari kuri bench. Rayon Sport itsinze, ikabyitwaramo neza, igatsinda hakiri kare, bashobora kumuha iminota akanyura mu kibuga akagira uko yereka abafana. Muhire Keve arahari. Ubwo rero ekipa ishobora kubanzamo kwizigira ni imwe twavuze ku munsi w'ejo mu rubuga rw'imikino. Nanone irimo Khadime Ndiaye mu izamu, iraza kuba irimo Omar Gning ndetse na mugenzi we Youssou Diagne, ni paire y'Abanyasenegali bombi. Ndetse kandi kapitene araza kuba ari Serumogo Ali Omar, ari no kuri kabiri. Kuri gatatu haraza kuba hari Ishimwe Ganijuru Eli Ganijuru, kubera ko ndumva Hakim Bugingo ari suspendu. So hagati mu kibuga byitezwe ko haza kuba harimo Kanamugire Roger ari kumwe na Richard, hanyuma ku 10 hakaza kuba hakina Fiston Ishimwe Fiston. Murabizi ko n'umukino wa Polisi yawanjemo kandi yakinnye neza cyane. Byitezwe ko ku mpande haza kuba hari uwitwa Haji Iraguha uruhande rumwe, urundi ruhande ruriho Adama Bagayogo, ndetse kuri attaque hari Fall Ngagne. Ndumva quota y'Abanyarwanda n'abanyamahanga yuzuye. Iruzuye. Kuko Abanyarwanda barimo, urumva harimo Haji, hakaba harimo Fiston, hakaba harimo Serumogo, hakaba harimo Ganijuru. Déjà niba ari bane, ubwo abanyamahanga wabagira batandatu, ntugire ikibazo. Kandi ubwo simvuze na Kanamugire Roger. Abanyamahanga, nta kibazo cy'abanyamahanga n'Abanyarwanda Rayon Sport ifite. Ubwo nuko ekipe yanyu ihagaze, icyizere kiri hejuru, prime iri hejuru, yazamuwe. Gusa hari amakuru Yageze abonye mu kuri angahe? bitangazamakuru. Prime ndumva ya Rayon Sport ishobora kugera mu 150,000 kuri uyu mukino, ko harazamo y'ama fan club, iyo begeranya nimwe isanzwe. Ariko nanone ku ruhande rwa Mukuraho ngo babikabije cyane. Mukura ngo- Edmo niba aremera kuza kubitubwira. Edmo arabitubwira. Amakuru avuga ko Mukura prime ngo ari 300,000. Ni ubwa mbere Mukura igiye gutanga prime nyinshi niba ivuye muri caisse ya Mukura mani. Abantu bambwiye ngo Niba hari ahandi haturutse support. Nikanze hanyuma. Muri gahunda- 300, muri how? gahunda Magana ubundi atatu. Muri gahunda yari ihari, 300 kwari uko ayo makuru atari buze gusohoka. Ubwo ahubwo ikibazo ntangiye kumva 300. wayakuye he, Lorenzo? Gusa Ntabwo naje kurara i Huye, ntabwo naje kurara i Huye nyina. Byashoboka ko nzinduka mu gitondo, Edmo. 300 yava Edmo. 300. Ariko 300 yava. Ariko aba bakinnyi muzi gutsinda Rayon Sport ikintu bivuze? Ariko waduhaye 11 None se, ba Mukura. icyo bivuze Ubundi yaratubwiye abaretse ba Rayon icyo bivuze bikivuze kuri Mukura gusa. Bivuze kuri Rayon Sport. Ntabwo mvuze Rayon kuri Sport na Mukura Mukura. gusa. Ni ibintu bifite ikintu bivuze mu gihugu hose. Noneho uramutse urebye uburyo abadiyasipora bahagurukiye ino match, niho wahita ubona ko iyi match Nibo babateye inkunga. Mbese ntabwo ubizi ko tugira, urabizi ko tugira Diaspora fan club Edmo, ya uri diaspora umugabo w'inyangamugayo, uri ikomeye umugabo cyane. w'inyangamugayo Ntabwo wubatse, ndi buze uretse gato, kukubwira ngo wubatse, wanabyaye, urumva ugomba kuba Ariko rwose harimo akantu ka intimidation. usigaye uvugisha ukuri hano kugira ngo avuge ibintu Kumubikamo ukuri ubwoba. abanje kubitekereza. Urubatse, ufite urubyaro. Lorenzo, Uri muri catégorie y'abakwizigira. Mutoya ntabwo yanyintimida. Uri muri catégorie y'abakwizigira, urabyumva Edmo? 300,000, ayo mafaranga araza gutangwa na Mukura gusa cyangwa ni coalition? Ariko rero umva, oya, ni ukuvuga ngo wowe ushyize mu bice. Ni ukuvuga ngo icyo ni igice kimwe cya prime. Oya. Ariko iyi match kuyitsinda harimo agaparcelle. Buri mukinnyi ashobora kugura ubutaka. Ashobora nko kugura akantu k'agaparcelle. Oh yes. Ayo mafaranga ntabwo ari ayamukura, ntabwo ari ayamukura. Abazi kumva bumve. Amafaranga yose ya sold out, amafaranga yose Kuri YouTube ndimo naganira n'abantu kwizigira, batubwire prime y'300,000 ngo ari igice gito cya prime kuri buri mukinnyi. Noneho ngo batsinda, indi prime iraza kuboneka, ngo umukinnyi akaba ashobora kugura akabanza buri mukinnyi. Mumbwire hasi kuri YouTube, mutekereza ko iyi prime ya Mukura yaba iri kuva he? Ni abadiyasipora ba Mukura, ni abafana ba Mukura ba hano i Huye, ni perezida wa Mukura, ni akarere? Muratekereza ko aya mafaranga ari kuva he? Mutuganirize kuri YouTube. Ariko rero Hanyuma Lorenzo, tubwire 11 nuko abantu bari buze kwinjira muri stade, bro. 11 bo ntabwo ndi buze kubavuga. Ubwo ibyo ari byo byose Lorenzo ashobora guporopoza ko njye ndamutse mbavuze ushobora gusanga nanacitswe kuko nkabavuga kandi igihe kitari cyagera. Icyakoze Oya, utubwire amazina abakinnyi akomeye, bose babandi bazwi, amazina akomeye, utubwire niba bahari. Abo bita ba abakomeye Sunzu beza Bonheur. bameze neza cyane. Urumva Sebwato ameze neza, by the way. Kapitene. Kapitene ameze neza cyane. Abdul Jalil ameze neza Defenseur cyane. mwiza. Umudefanseri mwiza cyane w'umuhanga, ameze neza cyane. Aba bana aba bajene bose bihuye, yaba ari Rushema Chris ndetse na Abdul Shimwe, bose bameze neza. Izubere ameze Ameze neza neza. cyane. Ni umuhungu w'i Nyanza yanabakiniye mu bakiri batoya, bamwita Obed, nawe ameze neza cyane. Abakinnyi barimo Fred, muramuzi Fred, cyane. Umurundi. Rayon Niyo Sport nizeye. yaramwifuje Ya cyane, gapapu ya biranga. Operasiyo wakoreye za Kanombe. Kabuga. Teye ubwoba. Kabuga kuri Urumva? ga Ameze neza cyane Fred. Ejo bundi yatsinze kufura enye mu mwitozo umwe. Ariko kufura enye mu myitozo. Kufura enye mu myitozo. Zaciye igikuba. Kufura enye mu myitozo. Ariko hari n'igitego yigeze gutsinda. Oya, ngo azi gutera kufura cyane. Arabizi cyane, urumva ameze Ngo ni umu neza expert wa cyane. kufura. Sunzu Bonheur aba yiruka cyane, yiruka cyane, ameze neza cyane. Boateng Mensa. Boateng Mensa, rutahizamu ufite ibitego byinshi. Justin, urumva abakinnyi bose barahari kandi Bameze neza. bameze neza cyane. Abantu baraza Rero, kwinjira gute? Kubera ko amasaha arimo aramfata, kuko tugomba abantu kuganira ukuntu kuri bagomba kwinjira, bamaze kugura amatike by the way, ubwo ngubwo bari buze kwicara hahandi hose hasanzwe muri general, barinjirira ku miryango itatu iri ku ruhande rugana kuri gare. Buriya ruriya ruhande rugana kuri za gare hariya kuri gare hariya baparika, Harimo imiryango itatu. bigishiriza imodoka, ni imiryango itatu yose. Rero niyo abantu baguze tike za bibiri n'iza bitatu zahindutse. Yego. Bicara hariya. Abantu baza kwicara ahandi hose hasanzwe. Hasanzwe. Abantu rero bari buze kwicara muri VIP na regular, muri ni ukuvuga ngo ni ahandi hatwikiriritse VVIP. Barinjira kuri uriya muryango wo kuri Sarusi ruguru kuri Théâtre de Verdure. Théâtre de Verdure, ndahabona. Murahabona hariya hirya, niho bari buze kwinjira. Noneho rero abantu bafite ama accreditations, abanyamakuru n'abantu bafite ama VVIP Na invitation. cards n'ama invitation ya VVIP, barinjira kuri gate Yo ku karere karere ka Huye. Ni ukuvuga ngo abo ngabo rero, aba VVIP bafite ama cards n'abafite ama Invitation. invitation, bo ni nabo bemerewe kwinjiza imodoka. Ibyo abantu babyumve, kuko hariya haparikwa imodoka 92. Urumva rero abantu bose, kandi muri VIP hinjiramo abantu 540. Byanga bikunda rero, abantu bose baramutse binjije imodoka ari aba VIP ntabwo byakunda, ariko aba VVIP bagomba kwinjiza imodoka zabo bafite amakarite cyangwa se ama invitation. Akarere ka Nyaruguru karishimira ko kabonye umuhanda wa kaburimbo, kugerayo byaroroshye, byabaye umunyuzo. Dufiteyo mugenzi wacu Eric nako Jean Pierre Ndagijimana, bo bitwa Bandagijimana, Eric Ndagije.